Nahise ngenda ndemberezaho cya gitero cyanyuze ngo nanye kinyice kigera imbere kintambukaho nticyanyica. Ndarira cyane ndababara ndavuga nti Mana kuki ushigaje ubu ngubu urabona ubu buzima bundi nzabufatira hehe. Nuko Imana yagiye indinda ibitero byose bikaza bikantambukaho nyogokuru akajya ambwira ati bambwiye agati noneho iyi nzu tugiye kuyigaburamo kabiri ufata icyumba kimwe nawe afata ikindi. Ndibaza ndavuga ngo Mana ubu ngubu ko ndi umukobwa nkaba ntaranakura cyane ku buryo nateka iyanjye nkunu nzajya nteka iyanjye nkono nabatekeye ese ubu koko ko ariho nari nizeye ubu ndabigenza ntari kubwiye ko na hano hari uruhari koko ndabizi neza. Uko niko Imana yakoresheje umugabo wo ku kibuye twaririmbanaga nta n'ahantu muzi twahuriye mu murimo nk'uko namwe duhuriye hano. Yumva ibyanjye umudamu we uvuka mu Bugarama arambwira ati Dani njyewe ndi gushaka kugira ngo tuganire ufite ibintu ndavuga nta bintu mfite cyakoze nawe mfite ibihumbi 17 ari byo nteganya kuzagura mu ibintu ndavuga ati 17 ntibiguze isanduku ntibiguze iki nzagura mu bishoboka bihwanye nayo mafaranga ngende icyo nasabye Imana ni ikanzu y'ubukwe gusa. Amen. Turatesekara turwara toroma turarindagira muri make abantu bose batuvaho abantu baratwanga abantu baratuvuga uwo duhuye wese akaducira mu maso tibariya ntacyo bamaze nabo kurya neza gusa tibariya neza mu mafaranga y'abandi none dore birabagarutse abadiyakoni abo dusengana bose bakajya baduhinda tubintabwa muri make dusigarana n'Imana yo mu ijuru yonyine. Kwabaye muri ibyo bintu turavuga ati Mana noneho turabigenza gute bamanika amatangazo yo guteza ibyacu birangira umugabo yanze gusinya ku mpapuro bamuzaniye tindasinya se bigende gute banyohereje ihuye kujya kuburana ngo ntange 500,000 300 y'umwavoka na 500 y'ubwishyu ndayakura hehe nabuze n'ijana dushaka umuntu tugurira hahande dutuye turamubura abantu bose bakaza bakagereka bakatwemerera miliyoni n'igice tukavuga ati ibyo aribyo byose uko byagenda kose reka tureke bayaduhe twishyure ubundi dusigare tuzerera ntacyo ariko twavuye mu ideni bagahindukira bagaca ruhinga ati mwebwe muri kujya kugura ibintu biri mu bugwate tibiriye byose biri mu bugwate kandi si byo byari mu bugwate haza abantu batandatu bose kugura abantu bababwira gutyo bahita barazinukwa turasenga mbwira umumama ngiye gusenga byari byarahagaze muri njye kuko nta mbaraga zo gusenga nari mfite bagenzi banjye mujye musenga mutaragera mu bibazo ya masengesho niyatunga umuntu Imana ikayamwibukiraho nawe kuvuga ngo usenga uri mu kibazo ntibijya bishoboka uko niko byagenze noneho birangira umuntu wari ugiye gusenga mwene data twasenganaga turirimbana arambwira ngo agiye gusenga ahantu kuri rujyo ndamubwira ngo mbabari ntangire icyifuzo Imana izakemura ibyacu arambwira ati ndagitanga akigerayo gutya Imana yamubwira ngo umuntu wagutumye ngo umusengere ngo genda umubwire ngo nyuma y'imiyaga niho nzakora ibitangaza haleluya hari wabona ibintu bikomeye ariko uburyo Imana igikora nyuma y'imiyaga yose imaze kugira ute gutuza abantu baravuze abantu barahaguruka umugabo baramuhagurukira mu buyobozi mu diakoni bahamagara umushumba bati uriya muntu aratuzengereje n'amadeni nimuze mumuhagarike ku budiakoni muri iyo minsi baramushumba araza aravuga ati si umuntu yaguye mu cyaha ki gituma muhagarika batafite amadeni akabije rwose aratushebeje ashebeje itorero ashebeje umurimo w'Imana pasiteri aramubwira ati mwakagira Imana ubu ngubu ni iki mumpamagariye ubu se koko mwebwe nta madeni mugira ati turayafite ariko warakabije ashebeje umurimo w'Imana ati kandi burya rero ugeze mu kigeragezo abantu ntibumva ko ari Imana iri kukwigisha ahubwo bumva ko ari wowe wabyiteye bavuga ko ari ubwenge bukeya wowe ubifitemo
kandi Imana ishaka kukwigisha ibintu byose ibikunyuzamo nuko mushumba aravuga ati ntacyo muhagarikira nakomeza umurimo ambwa ati senga Imana ka merera yuko inzu tuzayivana tukabasigira inzu imwe yayinishyashya tukayikuramo ibihumbi 700 twabisamiye hejuru turishyura urumva miliyoni irenga 700 kwari nko gusuka amazi kwibuye twishyura urwego nirwo rware rutumereye nabi na sako twishyuraho makeya noneho babaturage basigaye bose barasigara kugeza na n'uyu munsi kandi ibyo bintu byatubayeho kuva 2013 kugeza n'uyu munsi ayo mafaranga ntiturarangiza kuyishyura twagiye dukora uko dushoboye ariko hakagenda haziramo n'ibindi haziramo uburwayi haziramo intambara zitandukanye kugeza uyu munsi ntiturayishyura ariko ndashima Imana ko Imana igikora ibitangaza twabayeho muri ubwo buzima turakena turasonza twambara ubusa Imana ikajya dutungisha abantu hirya no hino wowe ugatekereza ukavuga bari abantu baragowe reka mbashyira ibyo kurya bakatuzanira ibiryo byashira nkavuga ati noneho basi turaburaye najya kubona nkabona Imana yohereje undi muntu nuko twabayeho mu myaka itari mikeya Imana iradutabara ubu ngubu kwambaye imyenda abantu badukuburiye umugore n'umugabo bajya kubona kabona umugabo azanye imyenda amashati abiri akayaha umugabo wanjye nanjye undi muntu akazana igitenge nubwo buryo twabayemo twambara gutyo umugabo akitotomba akavuga atari ku wamana we ubu bushobozi uhereza abantu ngo bangurire imyenda njye ntiwaruma nanjye nkayigurira wamana we koko kuki ushaka kungira gutya ntambwira ati niwihangane uku ni ku Uwiteka yemeye ko tuzabaho nta kundi Imana nibishaka izatugirira neza Imana yaje kubikora ubu ngubu duhagaze nubwo tutarabakire ariko turashima Imana ko nsigaye ndya umuntu atankoreyemo ubu ngubu nagiye ncyagaguranya muri make sinavuga byinshi kandi minota yangiye ariko ubu umugabo asigaye abona amafaranga akangurira igitenge nta muntu ukimpaye ndashimira Imana rero muri ibyo byose yagiye ikora n'uburinzi bwayo bukomeye ahari mba naraguye muri jenoside nkagwa muri ibyo bibazo bimeze utyo nageze naho nshaka kwiyahura ngo mve mu isi ariko Imana kubera ko yavuze ati ubaho niyo mpamvu ndiho nkaba ndi guhamya Imana Imana ibahe umugisha nanjye umpe ihabwe icyubahiro kongera Imana amashyi ari wundera na ba muyomba mbega nari mfite umuryango munini w'iwabo wa mama pe hari ba muyomba barenga nk'icumi mbo na data wacu wa mama na wahari ndu mudendezo twaravunuraga buri munsi nagiraga ibicuma nterekamo inzoga n'imitobe n'ibiki byose numva mbega nta kibazo mfite ntabwo nari nzi mama yapfuye nkiri mutoya papa sinari muzi nawe bwo yamaze gushyingura mama hita agenda ubwo ntiyagarutse ukundi sinari muzi sinari nzi mama na papa ntawe narinzi nyogokura akajya avuga ati se ubu ngubu papa wawe koko ntagira imbabazi umuntu waje ahangaha aje gushingura mama wawe akagenda ubwo ntagaruke kureba umwana yasize mbaye aho ngaho nzi ko abo nyine aribo babyeyi banjye ba marume na nyogokuru uwo nguwo yari ashaje rero yarageze igihe cyo mu zabukuru jenoside rero isaga ariho ndi ari ababyeyi banjye mbega numvaga bupfubyi bwoho ntari kubutekerezaho cyane kuko bari bambereye ababyeyi ariko noneho naje kumenya ubupfubyi nyirizina jenoside ibaye yarabaye noneho babandi bose barabica ba marume base wabo na mama bose muryango wari munini cyane utuye hano utuye hakurya iriya ari ahantu hanini cyane hari umuryango munini barabica barabarangiza
abarinjye usigara na wa mukecuru utagize ikintu ashoboye yarageze mu myaka 85 urumva ninge wari ukwiriye kujya namurera kandi nanjye nari mfite imyaka 15 murumva rero nta wari kurera undi muri makeye kwa dusigaye turaho turi ingunge mu byukuri ntangira gutekereza cyane no kwibaza iby'ubuzima uko bizagenda ibintu byose barabibohoje nzu barasakambe barajyanye ariko badusigira ikintu cy'igikanka cyo ntibagisenya tukajya tukicaramo n'uwo mukecuru ibitero bikaza buri munsi bakaza kutwica ariko batugera iruhande bakavuga ngo aba bantu ntitubica bazaba imisego ya perezida buri munsi rero bavuga ngo perezida azashingurwa ejo tukavuga ati ubwo nyine turapfuye birarangiye sinari ngitinya urupfu kuko bakimara kwica marume wari usigaye bwa nyuma bamwishe kuri 16 z'ukwa gatanu narahagurutse mfata imyenda yose ndavuga ngo ntaho nsigaye usu mukecuru koko nzamushobora gute nzamubeshaho gute nzamutunga gute reka ngende nange banyice ariko icyo gihe ntaramenya imana ntarakizwa urumva nayo mfite imyaka 15 yonyine narangije rero mfata imyenda yose ndayijyana ndavuga ati kiriya gitero kimishe nange kinyice kuko ntaho nsigaye naragiye imyenda ndayikumunzura ngeze ku murambo we noneho mpasanga umuntu ari kumutwikira nyine barabicaga barangiza bagahita batwikira ngo basibanganye arambwira ngo wabo mupfu koko ngubu ugiye kuzana imyenda iyo umuntu uri gupfa wapfuye kandi niyo yari yambaye bayimunyaze ubwo nturi gukora ubusa ngwihutiye ahubwo bahita kunyicira imbere nahise ngenda ndemberezaho cya gitero cyanyuze ngo nanjye kinyice nkigere imbere kintambukaho nticyanyica ndarira cyane ndababara ndavuga nti mana kuki ushigaje ubu ngubu urabona ubu buzima bundi nzabufatira hehe nuko imana yagiye indinda ibitero byose bikaza bikantambukaho nyogokuru akajya ambwira ati wowe uracyari mutoya ukeneye kubaho ngeho narapfuye byararangiye fata inzira ujye wirukanka ujye mu bihuru noneho ngewe unsige bazanyice nta kibazo ndavuga nti nanjye sinzagusiga bazatwicire hamwe nuko twabayeho muri ubwo buzima tugera igihe abantu nyine ubuzima butangira kuza noneho abantu bagiye bahungira hirya no hino batangira gutaruruka ni muri ubwo buryo nagiye kubona mbona mama wacu avuye ishangi aho bita ishangi n'abana be babiri bahiciye abantu benshi cyane bakajya babamurunda hejuru bagira ngo yapfuye noneho abaho ngaho icyumweru gishize muri izo ntumbi amaraso yaramwuzuye umwana yarapfuye barapfiririye hahandi nyine ubona ari ibikanka bitwikiriweho n'umubiri gusa uyu mubiri ni ubusa bene data ubonye umuntu umeze nabi wavuga ati ntacyo burya ndiho ariko uwo mubyeyi yaraje n'abana babiri umwe yari ageze kuri finali yo gupfa ubwo yaraje noneho baza ari njye basanga baje batazi ko ndiho na mama wiwe ariho turabana ndavuga nti mana koko ko nibaza gukuntu nzabana n'uyu mukecuru nkamutunga none ukaba unyongereyeho n'abandi ubu nzabigenza nte mana ko ndashoboye ubwo imana yatubeshejeho gutyo ntangira kujya njya guhingiriza mu bantu kandi icyo gihe byari bigoye kubona ahantu uhinga ntibumva barebaga ku mazuru bagahita tugenda genda wowe ntabwo tugukeneye baba batakwishe nyine bakagusiga ariko ikintu nyashimira imana ni uko imana yandinze mu ibyo bihe byose nta muntu wanunze urutoki ndetse najyaga maze kubona baje uwo mama wacu nabaye ikihebe nkafata inzira nkagenda nkajya hirya no hino mu matongo y'abacu bashize nkajya kureba ko hari ikintu naronkamo cyo guteka nkanunze udusina tw'inyamunyo mazizi ako nabonaga kose mu byo bari barasize nta muntu wegeze aha nsanga kandi bahoraga bahacunze ngo bashake mwabo bica nta muntu uhanyikiye nta n'uwo nigeze mbona imana irahandindira icyo ni ikintu njyashimira imana cyane imana ihabwa icyubahiro yakomeje kuturinda abandi bajya i Nyarushishi twe ntitwajyayo turanga twari dufite umukecuru utava ku izima aratubwira ati ntaho njya mumbabarire nzagwa aha ngaha
singiye gutungwa n'imbeho y'inyarushishi nimureke nipfire nta kundi tinyebwe nimugende nta kibazo nako twanga kumusiga tavuga tuko bazatwica natwe bariko bazatwica tugumba muri ubwo buzima igihe kiza kurangira imana igenda izana amahoro uke bukeya kugeza 95 mu 96 niho namenye imana ariko nceye ku bintu byinshi byinshi ntago ndi gushaka gukereza iminota ubwo mbega kwageze 96 kuri 30 niho namenye imana mpamagarirwa mu ndirimbo imana impamagarira mu ndirimbo numva nkunze indirimbo za Pentecote cyane ndavuga nti nzajya rwose muri Pentecote nuko nahamagawe n'indirimbo ubundi n'umuririmbyi muri korali ishimwe yitwa mu bushenge ubwo rero nabaye muri ubwo buzima nk'igihe twagatoye imbaraga ngo dufatanye imirimo wa mama wacu kakana ke gamwe kaza gupfa kuko kari karazahaye asigarana kandi kari gakuru none harangije ubwo nawahita rwara igitunu igitunu yakirwa ameza 6 ari ngewe umurwaje urumva nari muto ya mwabagenzi mwe ntambaraga nta kugira gute nta nuwari witaye kundi nta muntu wari utwitayeho urumva rero yagiye kurwarira igihundwe kuko ibitaro byo mu bushenge bari barabishenye birangira agiye igihundwe nkajya mujyamurirayo buri munsi ngasiba rimwe ejo nkagemure ngasiba rimwe ejo nkagenu nkagemura imana rero iza kumukiza avayo ndashimira imana ko ibyo bintu byose yagiye indengera ikamfasha nta muntu wo kumfasha nari mfite nta ubwo icyo gihe data ntabwo yigeze avuga ati reka njye kureba wa mwana wanjye se ko bana mwishereka da sinageze mubona kwabaye muri ubwo buzima igiye kiza kugera maze gukizwa mpura n'intambara bene data numara gukizwa rero umenye imana niho uzahura n'ibibazo bavandimwe wanjye ariwe mama wacu yambereye igitangaza arankubita akajya nsanga mu giterane cy'amasengesho nk'iki akankubita abantu bakamumvanaho agiye kunyica arantesa kugeza ubwo ngize nte hagurutse njya mu rundi rugo narwo nduvamo mbega mbindara aho bwije bigezeho nari maze kuba mukuru ndagenda nza hano Kigali hano haruguru narahabaye mu mazu ya Kesusi yare nkorera umuntu wari umwafande ndahaba niho naboneye ubuzima niho napfunduriye amabere narakantu kingwingiri ka kandi wakubitira ubusa ntiwamenyaga ko iyo myaka nyifite wibazaga ndagaki ukayoberwa ibyo ari byo ngeze mu mujyi niho ibitekerezo by'ubuzima byaje mbona ubuzima ndakura mba umukobwa w'inkumi bukeye ariko ahantu nabaga bamerera nabi bagashaka ko nsengera muri gatulika gusa kandi ku minsi mikuru kuri pasika no kuri noheli nkajya mu gatulika nkumva ntibinyuze nkavuga ngo mana ko nahamagawe mvuga ko nzakuririmbira ubu nzakuririmbira gute ndi mu mahanga hatatanyemera no kwinjira mu rusengero rwa ADEPR uko niko nasezeye ndataha ndavuga nti ngiye gukorera imana nsanga intambara zanjye n'ubundi nta kundi byagenda noneho nagezeye wa mubyeyi aranyirukana burundu yambwiye ati singushaka ihute singukeneye genda ujye aho bafite abana njye abanjye barashize singukeneye mu maso yanjye naragiye njya ku muturanyi biza kurangira umuturanyi avuze ati se uraguma ahangaha kuzageza ryari kandi ufite aho wabaga anjyanayo dutumira umuryango abantu baturanye n'undi muryango wari uhari nyirasenge yari akiriho araza tubijyamo birangira abwiye ati simushaka mu rugo rwanjye barambwira ati niwisubirire Kigali wari uhamereye neza nta kibazo nawe ndababwira ati sinjyayo ntibishoboka kongera gusubiraho narindi nibwo rero bambwiraga ati noneho iyi nzu tugiye kuyigaburamo kabiri ufata icyumba kimwe nawe afata ikindi ndibaza ndavuga ngo mana ubu ngubu ko ndi umukobwa nkaba ntaranakura cyane ku buryo nateka iyanjye nkunu nzajya nteka iyanjye nkunu nabatekeye ese bizagenda gute ese zateka ngaburire kandi tutavuga rumwe uko niko nagiye njya kuba ku mudamu wa Muyomba warokotse nawe turabana yari afite abana 5 ari umukene mwabagenzi mwe twaryaga ibijumba ukwezi kugashira nabyo ariko tugiye kubihingiriza
ari bibazo bikomeye ariko ndavuga ati nzabyihanganira wa mana we ariko uzantabare unkura hahantu uzahankure kandi ushyira mu rwange rugo ndagusabye nibwo wazampa umugabo w'umukene ariko ukazankura hangaha njya mu rwange rugo sinshaka kuzongera kuzerera inzira zose nyuzemo zirahagije uko niko imana rero yabyumvise koko hari abasore benshi bandambagize bafite amazu b'abasirikare nabe nagira uwo nemera imana ikambwira ati hoya nakubwiye ko nzakisha mu nzira zoroheje kwakundi nisabiye ubwo rero niko imana yangenje yampaye umugabo udafite shinge na rugero ariko ari umusore mutoya namurushaga imyaka mu by'ukuri kubera ubuzima nari naranyuzemo nari umukecuru wa wundi ubona agiye gukukuza abantu bose barabati ati uriya mukobwa arashaje uriya mukobwa arashaje kandi n'ukuri sinari nshaje kwari ukubera ibibazo no gutekereza cyane nari narigeze no kurwara toroma kubera ibyo bibazo byose kajya nsanga abaganga banganiriza biza kugera aho bisa nk'ibyoroshye maze gutandukana n'uwo mubyeyi biroroha abantu bakajya bamfata nk'umukecuru ufite imyaka 40 babonye rero umusore w'imyaka 23 andambagije barahaguruka pe bati yave uwo musore uwo mukobwa ushaje imyaka 40 ugiye guca umuryango ntazabyara ntazagira ute bavuga ibintu byinshi barampagurukira ku musozi umuhisi n'umugenzi wese akavuga ku byanjye ndavuga ngo mana koko ko ari wowe wemeye ko uyu musore anjyana wacecekesheje amagambo basi bikarangira imana irazi irampumuriza irambwira ngo humura turi kumwe nzagukorera ubukwe bukomeye bwiza kandi abantu bose bazumirwa uko niko byagenze sinagiraga uwo nganiriza sinagiraga uwo mbwira ibyanjye n'uwo mubyeyi twabanaga nawe byageze aho agira ute abyanze ati niba udashaka ko kurindira umusore ufite inzu ntabwo nzagushyingira ku musore udafite inzu havuga nti mana koko ubu ngewe nzashyingirwa n'umusore udafite inzu ibibazo byose nanyuzemo nindi uzantabara nindi uzandengera ariko uwiteka niwe mutabazi wawe haleluya imana igitabara kandi igitabara imfubyi cyane cyane nkunda kubivuga ko ari umutabazi wazo igize irengera ku manywa na nijoro iyo ikomeyeho nayo ntigukoze isoni uko niko nagiye rero ndasenga ndavuga ngo mana ibintu byo nta muntu nzabibaza uwo mubyeyi yari umukene yaramaze no gushyingira umwana we w'umukobwa sinari kubicisha nta naho yari kubikura wa bene nari kuba murenganyije arambwira ati mwana rero fata inzira tujye gushaka aho twaka amafaranga mu matsinda tubone ibyo bintu uzatahana ndavuga nti rero sinzajya mu matsinda kuguzayo amafaranga nshatse umugabo w'umukene utagira aho kuba ngo njye kumutura n'amadeni natahanye ahubwo nareka tugazashakana twamara gushakana tugashaka ibintu ntabwo rero ngiye kubishaka by'amadeni ngo azasigare yishyura nta n'icyo yishyura uko niko byagenze umubyeyi arambwira ati ubwo rero wanze inama nkubwira nta kindi ngufashije irwarize nta kindi rero narwajeho narasenze gusa ndasenga ndavuga ngo mana nimba ibintu bibuze unyihere ikanzu y'ubukwe gusa nta kindi uko niko rero imana itagira uko igira nahamagaye abantu twabanaga i Kigali barambwira tuzaze rwose tuzakugurira ibintu mugende kwitegura kuza aribyo niringiye imana irambwira ngo i Kigali ndiyo n'ahandiyo haleluya uwoye imana iba hose icyarimwe nta hantu na hamwe itari ubwo rero nibwo nagiye navuze nti basi irambwira ngo nuramuka ugiyeyo ntuzagaruka ndavuga nti mana ubu koko ko ariho nari nizeye ubu ndabigenza ntariko ubwiye ko na hantu hari urahari koko ndabizi neza uko niko imana yakoresheje umugabo wo ku kibuye twaririmbanaga nta n'ahantu muzi twahuriye mu murimo nk'uko namwe duhuriye hano ayumva ibyanjye yumva ibyanjye umudamu we uvuka mu Bugarama arambwira ati dani ngewe ndi gushaka kugira ngo tuganire ufite ibintu ndavuga nta bintu mfite cyakoze nawe mfite 17,000 aribyo nteganya kuzaguramo ibintu
Ndavuga ati cumi na birindwi ntibiguze isanduku ntibiguze iki nzaguramo ibishoboka bihwanye n'ayo mafaranga ngende icyo nasabye Imana ni ikanzu y'ubukwe gusa amena ubwo rero nta muntu wageze abona ngo uri kintu na kimwe uwo mubyeyi yaje kuntungura nzashyingirwa kuwa gatandatu antungura kuwa gatandatu nka none nzashyingirwa ku wundi arambwira ati ngo tujyane Kamembe turajyana angurira ibintu byose umugeni atahana muzi namwe byose by'icyo gihe ndashimira Imana kugira ababyeyi Imana igira ababyeyi ntukajye wiheba ntukajye rwose ujye kure y'Imana ahubwo ujye uyikomeraho uyiringira Imana yako bifite imbaraga amena uko niko rero nashyingiwe ariko nshyingirwa amagambo ari yose abantu batumva ibyanjye abantu bose barancitseho gutanga invitation nayiherezaga umuntu akayinjugunya mu maso nta muntu nawe nizeye ko azankwerera nari nizeye Imana yo mu ijuru nari nsigaye ndi njyenyine uko niko rero nashyingiwe nshyingirwa mu bibazo mw'abantu sinegeze ngira ibyishimo mu buzima bwanjye nta no gutekereza ko nzashyingirwa numvaga ari ibintu rwose ntazi ibyo ari byo nagiye gushyingirwa muri uwo mubabaro kandi n'umugabo wanjye nuko yari afite undi nyine kuko yahuye n'intambara zikomeye bavuga ati uriya muhanya umujyanye hehe ntagira se ntagira nyina ntagira kepfo ka ruguru azarwazwa nande narwara ese nabyara ninde uzamujyaho ku bitaro ninde se uzagusura wabyaye ibintu nk'ibyo bakamujomba bakamujomba ariko kubera ko Imana ari we yari yarampangiye agira ate abihakana byose arabisiribanga aremera turashyingirwa dushyingirwa mu bikomeye mutware wanjye aho twakiriwe afite ikesi imwe ya fanta yonyine niyo yakwije abantu kandi nyine tubyakira gutyo tumaze gushyingirwa duhura n'umubabaro ukomeye tukajya mu nzu none ejo tukayivamo tukajya hariya tukajya hirya no hino biza kurangira noneho tubuze uko tubigenza kandi twishyuraga amafaranga igihumbi ku kwezi mwumve namwe ariko turayabura pe turayabura amezi ashira ari atatu ashize ari atatu mugabo arambwira ati rero nta kundi byagenda ngwino tujye iwacu kwa data abariho tujya twafashe inzira tujya kwa data bukwe bari bafite inzu imwe bajya bita ngo ni muviringo bari bafite iyo babamo bafite n'indi bamwinka turagenda tugeze aho ngaho iyo nzu yabaga mwinka aba ariyo tujyamo cyari igitanda gusa nari maze no kugira inda y'amezi atanu inda yaranguye nabi ndashobora kugira ikintu nakora ubwo tuyigiyemo igitanda nacyo cyagiyemo gitambamye winjiraga ku gitanda ntaho wari gushyira isafuriya twabayeho nk'abana mu rugo bakajya bafata ibiryo bakatuzanira bagateka bakazana isorori y'ibiryo bagatereka ku meza ubundi tukarya birangira rero mama uko avuze ati bisi nzabivamo nzahora ngaburira abantu bafite urugo nk'abana mubigenze gute afata inzira azana igitoki azana ibishyimbo yubaka akantu kameze nk'igisharagati ashyiramo amashyiga ati ngaho mugore jya utekera umugabo wawe aguhahire uteke ntago nazavamo kugaburira urugo rw'undi nk'umwana mu rugo ubu mwaracutse mwageze mu rwanyu nahuye n'intambara bagenzi ubwo ngubwo mbega mbona sinabishoboye najya nteka ikiro cy'ifu numva naryaga imuso twajyaga ikiro nkavuga nti mana si kwa data bukwe bafite baramukazi banjye barumuna b'umugabo ubu ndateka inusu y'ifu koko mbahe gute nkagira gutya nyine ngakataho gatoya nk'abahereza ariko kubera ko Imana yashakaga kuntabara bagera aho basa nk'abantu banyanze bajya bazana umugabo akambwira ati rero nimba baraduhaye urugo ubu ngiye kujya mpaha icyo nshaka nimbona n'intongo imwe y'inyama tuzatuyirisha ubugari akagenda akagura inyama ebyiri muri resitora akaziza aratikora agasosi turya ubugari yarangiza nkavuga nkagira ikibazo nkavuga nti mana barumva nkaranze inyama baramukazi banjye baze mbahe inyama se zingahe ndabigenza nti ngakataguramo udupande duto duto narangiza nkabagaburira ibyo rero bakanseka cyane
bagaseka nyine mbona ko ibintu burya bikomeye nibwo umuntu yaje aravuga ati mwabana mwe sinshaka ko mugomeza kuba kwa sobukwe muze mbahe inzu mucumbikemo muzajya munyishyura makeya icyakora cyo muzagira ute wenda muzamona ikibanza umugabo agira iseti mbabarira ntahantu nubaka isaramu aramuhakana ati nta kibanza nzaguha ntacyo nzaguha nushaka uziyahure ntacyo nzaguha none umugabo ati ngende shaka kumenya ahantu mvuka nimba hari undi mubyeyi wambyaye nabyo mubimbwire ngiye gushaka he ahantu ampa ikibanza kandi mu by'ukuri se nubwo yari afite isambu ntoya ntago yari kubura aho twubaka ariko kubera imana yagiraga ngo nzahagarare hano mvuga imana nuko byagenze nta kibanza yaduhaye tujya muri yanzu ya wa mugabo biza kurangira amezi atatu ashize imana iratubwira ngo mbashingiye imbago hantu haruguru y'ishyamba hari ibibanza by'abatishoboye b'abacika cumi umurenge wari warateguye hanyuma umuyobozi nyine atugirira imbabazi aravuga ati iki kibanza ni mu gifati tumaze kugifata intambara ziravuka bati twebwe twavuye Tanzania twagize gute tuhungira mu Rwanda none kandi byacu byandariwe ni tubwira ukuntu umuntu w'umuhwene wanyu muragatsindwa uyu mwana tumureke abe mu kirambi kwa sebukwe urumva nuko byagenze ikibanza barakirwanya bajyaga bahagarara haruguru y'urugo bakadutera amabuye kubera kutwanga gusa ngo ko turi mu bibanza byabo biza kurangira rero bene data imana iduhaye ikibanza turubaka muri iyo minsi wa muntu turi mu nzu ye aratwirukana ati sinshaka ko muba mu nzu yanjye ese ko watubwiye ko tuzayibamo kugeza yakibonetse bimeze gute mwababyeyi twarazerereye dushaka kujya kuba mu gikoni cy'urusengero noneho bigeze aho ndavuga ngo mana nayo imaze kugira inda y'amezi umunani ndavuga ngo mana nta hantu nongera kujya ngiye kujya nicara mu ishyamba bwire buke niba udashoboye kumpa aho kuba bigeze aho turavuga ati twigira inama ati ko tumaze gusiza akabanza gatoya reka dushake umuntu dutira shitingi noneho tuzagira ute tuzayibemo ariko se tuzayiba mu gihe kingana iki nyirayo sinaza kwitarura bizagenda gute twibaza ibyo bibazo biratuyobera igihe cyaje kugera koko turasiza turubaka akantu ngabasaba ibiti yubakamo akantu nyine gakwiriye amabati 20 ariko turi guteganya ko tuzashyiraho shitingi imana rero yakoresheje abantu impande n'impande iduha amabati 20 n'urugi rumwe urugi rumwe rwonyine icyumba cy'ibintu n'icyo turyamamo byari birangaye ariko ndavuga ngo imana ishimye kwiyinza ari iyanjye imana ihabwa icyubahiro ubwo niko rero twakomeje gushaka ubuzima turi muri ya nzu duhura n'ibibazo bikomeye cyane umugabo aravuga ati reka nshaka ukuntu tujya gushaka amafaranga dutangire ducuruze twaragiye umugabo asaba 100,000 muri sako na 20,000 turabifashe turanabyishyura koko bukeye aravuga ati reka nsaba ibindi 120,000 turabicuruza tukayacuruza utuntu tw'imbuto ku muhanda gutya biza kurangira dufashe inzu noneho dukoreramo tugajya tugura isukari tugacuruza icyayi n'amandazi biza kurangira amafaranga tubura ubwishyu 120,000 tubuze ubwishyu umugabo aravuga ati reka njye mu rwego noneho nguze 300,000 bizajya bidufasha kwishyura ya yandi nayo tuyishyure bene data urwego ni ikintu gikomeye bishyura muri cyumweru batanga n'inyungu ariko byaratunaniye tuyoberwa amafaranga hagiye mbere yo gucuruza imana yajyaga itubwira ngo dore inyatsi ikomeye mu rugo rwanyu dore inyatsi ikomeye nkavuga ati iyo nyatsi izava hehe ko tudacuruza izaturuka hehe ariko mwa bagenzi nicyo gihe ngiye kurota ndota ngo turi gucuruza aho hantu mbona urwobo runini cyane rutagira iherezo ruva hano rugataha hari Nyabugogo nkabona ibintu byose turi guhaha turangura niho biri kujya nkabona niho biri kujya mbwira umugabo ati rero kuzi ko njya ndota inzozi mbi sinjya ndota inzozi nziza mu buzima ubwo narose ari nziza ubu wamenya ko navangiwe
iteka ryose ndota ibintu bisharira bisharira ntiwaretse gucuruza tukabireka arambira ati ntago tubireka uragira ngo dukore iki dushakishe birangire basi nyine duhombye nk'abandi bose sitwe tuzaba turutanze twenyine kwagomeje kurwaza rwaza ubwo byarundi 300 akajya agenda afata nandi mafaranga y'abaturage biza kugera muri miliyoni irenga ture bwishu turarindagira mw'abantu b'Imana mwe turwara toroma turarwara toroma umugabo arasara nanjye ndasara ariko tugasara nyine nta ubizi tugasara bukeke umugabo agacahangwa rero ko yarinze nahagurisha ibintu byose natahanye ngo rero ko yakwishyura byanga kuvamo birangira rero bigenze gute umugabo aravuga ati ngiye kujya Kigali ndebe hari abantu biwacu hariyo n'imiryango hanga hari imiryango ikomeye y'umugabo ariko kwiringira abakomeye biragatsindwa yarahageze yaje n'amaguru wenda nawe sinzi niba azabona igihe cyo kuza kubaha ubuhamya ngewe ngira ngo yaje afite amafaranga yaransize mfite umwana w'uruhinja w'amezi 3 umwana wa 3 mwabagenzi mwe nahuye n'urugamba urwego rukajya ruterana ku wa 4 rukaza rukirwa runjajabana karitsiye yose tubwira ahantu umugabo wawe yagiye yaducikanye amafaranga duhereze kandi ubwo nari ntarakomera mu mugongo inzara ni yose urumva twageze aho turakinga ibyo gucuruza bivaho kuko twari tubuze epfo na ruguru turakinga turataha noneho nibyo kurya birabura ndi mu kabyeyi byeyi sindabasha no kugira intege umugabo nawe yaragiye nzi ko yari afite inzingo afite itike naho kumbi yagiye n'amaguru ibintu yahuriye nabyo mu nzira ni ubuhamya burebure mbega sinabivuga mu minota ngo bikundi njye ndavuga ibyanjye gusa iyo umugabo ndabambyihoreye ubwo rero ni uku rwego rwagiye runjajabana runzamura umusozi n'uruhinja ku mugongo tubwireho umugabo wawe yagiye noneho birangira bafashe icyemezo cyo gusakambura ya nzu bamaze kugira ngo baze kuyisakambura ubwo ngubwo ariko hari indi nzu umurenge wari waratwubakiye twarashatse igikanka ariko itaruzura ubwo rero niyo bazaga bashaka gusakambura bakaza bakayiteraniramo hirya no hino bagashika bati turebe tisoni zirabakoze tibaryaga neza bahoraga banitse injanga ati nicyo kitumye bahomba ati bararindagiye tutureba aho bazerekera mana we natekereza ko nari ntaragira abana ngo nteke ikiro cy'umuceri agahinda kakanyica tukaganira n'umugati koko aya mafaranga ko nta gitenge naguzemo ko nta pantaro waguzemo aya mafaranga yagiye ate ubwo ni ko inyungu ziri kwiyongera za ya mafaranga